Reka tubahe ikaze inshuti bakunzi mudukurikiye mu kiganiro cyacu cya buri munsi Meet the Press nkuko bisanzwe buri nimugoroba ku cyumweru genda Scovia Mutesi. Uyu munsi rero turaganira ku nsanganyamatsiko nkuko mwakomeje kuyibona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse ubu ikabigaragara kuri screen cyangwa se televiziyo zacu aho duherereye. Turarebera hamwe cyangwa se turaganira ku bijyanye no kureba uburyo bw'ihagarikwa cyangwa ukuri ku guhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Iki kiganiro turaganira kandi twibaza ngo abatararokotse jenoside, abavutse nyuma yayo, abadafite amakuru cyangwa amateka ashyitse bo bakwiye kuba bamenya iki mu rwego rwo gushingiraho kwirinda icyatuma umuntu uwo ari we wese yapfobya jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se yahirahira azana ingengabitekerezo yayo ishingiye ku kutamenya amakuru cyangwa amateka muri rusange. Muri kiganiro rero ndi kumwe n'abatumirwa, ndi kumwe na Theodore Simburudari yigeze aba perezida wa Yibuka, akaba ari n'umwe mu barokotse iyi jenoside yakorewe abatutsi. Tuguhaye ikaze mu kiganiro. Murakoze. Turi kumwe kandi na Honorable Tito Rutaremara, abantu benshi bamuzi mu biganiro bitandukanye, n'ubwa mbere uje mu kiganiro Meet the Press. Nkuhaye ikaze muri iki kiganiro. Murakoze. Akaba ari n'umuyobozi w'akanama ngishwanama akinararibonye, araza kudufasha nkuko byumva nyine n'inararibonye muri iki kiganiro kugira ngo tuze kubona amakuru ashyitse. Mwe mudukurikire rero nanone mushobora kuza gutanga ibitekerezo byanyu mukoresheje ubutumwa bugufi kuri screen haragaragaraho nomero mushobora koherezaho ubutumwa bugufi, ariko abavandimwe badukurikiye bafite nk'ubumuga bwo kutabona dushobora kubafasha mu kubabwiriza nomero, ndazisubiramo nitonze ni 07 3 4 02 25. Ndasubiramo ni 07 3 inshuro enye, ubwo ni 3 enye 02 25. Turaza kubana namwe muri kiganiro, ibitekerezo byanyu biraza kuba ari ingenzi cyangwa ibibazo cyangwa ibyo mutekereza kuri insanganyamatsiko. Reka dutangirane na Theodore. Umuntu yakwibaza ngo iyo bavuze guhagarika jenoside yakorewe abatutsi, wowe nk'uwayirokotse wumva iki? No kubanza kumva jenoside ubwayo. Yego. Kuko jenoside ni gahunda. Jenoside ntabwo ari impanuka, nta nubwo iterwa n'intambara. Jenoside ni gahunda itegurwa kandi kenshi aho yabaye hose, haba mu Rwanda haba n'ahandi, nk'iyakorewe abayahudi cyangwa abanyarumeniya, ni jenoside itegurwa na za leta. Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 yateguwe n'ingoma yari iriho ya Perezida Juvenal Habyarimana nabo bari bafatanije, kandi yateguwe igihe kirekire. Birebye amateka, imyiteguro yabaye mu gihe kirekire. Umugambi rero warateguwe neza, ibikoresho birashakwa byo kwifashisha kugira ngo uwo mugambi uzagerweho. Kugira ngo rero jenoside ihagarare nayo ntishobora kwihagarika, kuko umugambi aba ari wo gutsemba abahiga mu Rwanda byari abatutsi. Abo kugira ngo habeho uburyo bwo kuyihagarika nuko hagira izindi mbaraga zirwanya jenoside zituruka hanze y'iyo jenoside. Mu Rwanda uko byagenze tutiriwe tujya mu mateka y'abandi, iyo hatabaye inkotanyi ngo zifate umuheto zijye ku rugamba zemere guhara amagara yazo, jenoside ntabwo yari guhagarikwa, kubera ko icyo leta kandi yari ifite ibikoresho bihagije, ifite abasirikare, ifite n'inshuti zayifashaga muri iyo jenoside, yari igambiriye no gutsemba ubwoko bwitwa abatutsi. Biranagaragara kuko uko yakozwe nta washoboraga kwirokoka, yaba umwana yaba umugore. Jenoside abahanga bagira uko bayivuze, ibiyiranga, umuryango n'amategeko mpuzamahanga yagiyeho agaragaza jenoside binayitandukanya n'ubundi bwicanyi bushobora kubaho. Nuko jenoside ibigambiriye gutsemba itsinda ry'abantu, ibahora uko bavutse, haba ubwoko bwabo, idini ryabo. Ibyo byanditse mu masezerano mpuzamahanga yo ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 12 mu 1948. Ibihugu byose rero biri mu muryango w'abibumbye byinshi byashyizeho umukono kuri ayo masezerano, n'u Rwanda rurimo, kandi
byari byariyemeje muri ayo masezerano yuko bitazareberaho jenoside ishobora kuba ku isi ngo biceceke. Siko byagenze mu Rwanda, kuko ibihugu bikomeye birimo nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'indi miryango myinshi bihuriye muri Nations Unies n'abayoboraga Nations Unies icyo gihe witwa Butoros Ghali cyangwa witwa Kofi Annan n'abandi bararebereye, ndetse hari n'abohereje ingabo zabo, Abafaransa, Ababiligi n'abandi. Iyo jenoside yabaye ku mugaragaro berana. Urakoze cyane, ubaye nk'uduha itangiriro, ariko aravuze ngo jenoside kuri we ntiyashoboraga guhagarara iyo hataba inkotanyi. Tito wari inkotanyi, uracyariyo? N'ubu ndacyakotana. N'ubu uracyakotana, yego. Abantu hari imvugo zikoreshwa ngo jenoside kugira ngo ibe byatewe n'intambara, byakomotse ku bindi bintu bitandukanye bitewe n'ushaka gupfobya cyangwa no gukoresha iyo mvugo. Mwe nk'abari mu ruhande rwahagarikaga jenoside icyo gihe, ishusho ya jenoside yo mu Rwanda yakorerwaga Abatutsi mwayibonye mute? Jye nari no muri sende, ariko n'ahandi n'amakuru twabonaga n'abari bari hanze babonaga n'andi makuru, ariko muri sende ho twarabirebaga, twabaga turi n'ahagaragara babaga bataturasa. Ubundi nk'uko sinirimo nsubiramo ibyo Theodore yavuze byinshi kandi nibyo, ariko buri indege ya Habyarimana imaze kugwa, abasirikare n'interahamwe batangiye kuri iryo joro kwica. Hari n'abatangiye na mbere, burya tujye tuvuga ngo batangiye ngo indege ya Habyarimana imaze kugwa. Ndibuka hari abantu Kabuga hariya bapfuye indege ya Habyarimana itaragwa. Buri Kabuga abantu nko muri ibi bice bya Kicukiro hari abantu bagiye bapfa indege ya Habyarimana itaragwa. Ariko icyo kuri ibyo nuko ari byari bimaze umwanya, ariko icyo gihe byakorwaga usa naho usanga wenda hari abo babwiye amasaha ariko bagatangira mbere. Burya hari abatangira mbere bari baravuganye amasaha kuko byari biri ku murongo. Imaze gukora rero icya mbere twe twari hano twabane no tubona baratangiye barica, baraturashe, ariko batangiye no kugenda bica nyine hirya no hino bica, ndetse n'abaminisitiri n'abandi n'abari amajepe bagenda hirya bica, n'interahamwe za by'ijoro zigenda zica. Abari bari hano turanabaza, twabanje no kubaza, ndibuka ko nabanje kubaza Bobo Roger Bobo nyine ndavuga irye Cameroun. Ese bite byagenze bite ko abantu barimo bica? Ati nanjye simbizi, ni kandi indege ya Habyarimana yaguye, ntihari byakozwe. Ati ntacyo nzi rwose. Umuntu uyobora Loni avuga ko ntacyo nzi. Telefona Darere ndamaze ati bari ati byacete, tumaze ahubwo tumaze guhura n'abasirikare, duhure n'intuza. Ese mwahuriye? Ati twahuriye muri ambasade y'Abafaransa. Se hari bandi? Ati inama yari yowe na Roger Bobo, kandi yaramaze kumakanira. Ati nisi ko amaze kumakanira? Ati simbizi. Ati bashyizeho akanuza k'agateganyo, bashyizeho bandi. Ati umusirikare mukuru bashyizeho ni Gatsinzi, ariko Gatsinzi undi wa kabiri ni Ndindiriyimana. Ati nabo bashyizeho kugira ngo bibe nise ko batakurikije amasezerano yarusha, kuko bavugaga yuko icyo gihe bibaye bagomba guhagarara bari mu kanama ka politiko militaire ka komisiyo kabaga kari hamwe kagahura, none bakareba ko bashyiraho ubuyobozi. Ubwo rero natwe twagombaga tuba tukari mu gihe nari n'amambere wako ku ntoki. Ndamubaza ati ibyo ntabwo ari byo biriho. Nise ko abantu batangiye kwica umuntu yabazana? Turabizi ati Gatsinzi, General Gatsinzi mu majyepfo ntiyabonye kwaza.
ati uhari ubu ngubu ukwiye kuba yayobora ati ndindiriye Imana. Amatelefone yandindira Imana ndamutelefona. Mutelefone ntibite se ko abantu bica byagenze bite? Ntako mwabihagarika ko bigeze. Ati yewe ati umuntu ushobora kubihagarika ati ntibagosora. Urumva niko yambwiye atyo. Amatelefone ebyiri zabagosora ebyiri. Telefone bagosora namaze se bagosora bite ko abantu bishe dore iki gihe twari tangiye no kugenda tuvuga aba ministre bapfuye ni kandi bano twari muri senede twari bagimiboro n'andi hirya no hino n'abadutelefonaga icyo gihe telefone yacu bari batarayikuraho. Hanyuma arambwira ati rero ati ihangane ati turebe natwe niyo tukigira ubu nibagosora ati niyo tubigira ko ndategereza nk'isaha tongera ndamutelefona. Mutelefone kuri ya mbere ntiyayitaba, mutelefone ku ya kabiri ntabwo ufite ya kabiri mutelefone arayitaba. Nise ubu rwose murareba twebwe cya mbere habaye amakosa nimwahamagaye abantu ngo iyo perezida mu makureza ko ruzarusha masezerano yarusha niko yabivugaga iyo ga perezida yapfuye ako kana makajyaga bakashyiraho umuyobozi. Ubu rero arambwira ati oya rwose nta bindi ati kuraho telefone ayikuyeho. Noneho ubwo turaho turashoberwa ariko noneho n'abantu badutelefona nibwo iki gihe naganiye na premier ministre yari atarapfa Agata mbwira nise bimeze bite arambwira ati cokora ngiye mfite abasirikare ba Airtel ko abantu basaze nabo ubwo ese amakuru hari abapfuye uzinde amakuru nanjye muhandi ubwo twagendaga tubibona abo tugitelefonana. Ariko icyo gihe nyuma y'iminota nka 20 iyi linye yacu yari linye ya 8 linye ya 8 yazaga muri ibi bice bya Remera n'ahandi bayikuraho ubwo tuba tugiye mu Kizima. Ariko rero ubwo uretse ibyo byari personnel bikiba noneho abakuru ba FPR noneho babwira Darere ngo rwose abwira abantu bahagarike kwica abantu bahagarike genocide. Ese basirikare aho kuza ngo barwane n'abandi kandi twahagaritse turi muri ceasefire ariko baragenda bo muri ceasefire bakabikoresha kugira ngo bajye kwica ati nibabihagarike barananirana bo bakujya bavuga ngo niba mushaka ko mubihagarika ngo intambara se ko tutarwana ni mubihagarike ntabwo twe turwana ngo keretse ni muhagarika intambara ngo natwe tukajya guhagarika genocide niko bavugaga. None se aho umuntu yakwibaza icyo gihe bagitaga genocide oya bavugaga ntozare bavugaga itsemba ariko itsemba ryo ryagiye jambo izo za massacre niko babyitaga. Ni natwe twabitaga iryo tsemba iryo rimaraho abantu bose b'abatutsi n'abaministre babarangije. Noneho ubwo birananirana. Nyuma rero nibwo umugaba w'ingabo ubukuru bwa FPR noneho uraterana umugaba w'ingabo rero aravuga ati tugomba guhagarika iyi genocide. Intambara twarwanaga reka tuyihindure ibi yo guhagarika genocide. Buriya za strategy ngo zarahindutse zo guhagarika urumva ngo no kuca inyuma ya zarinya aho abantu barwanira kugira ngo urebe uko wakiza bariya nk'ibyagiye biba ariya muri za Saint Paul n'ahandi n'ibyagiye biba za Nyamirambo muca muri iyo mirongo kugira ngo mugende mushaka abantu no kurwana ugenda ukariya zone kugira ngo abandi baze bahungiremo bajyemo bakazana ingabo zikarwana ariko zikahasiga abakadiri barimo abakada barimo bayobora abantu bashakisha n'iki n'ababarinze n'intwaro kugira ngo birinde mbese no kugenda bityo. Ubwo rero intambara yahinduye isura ibi yo guhagarika genocide
rimwe na rimwe ukabona nk'ubwo ngubwo buriya gufata bakarinda bajya za Butare no gukorera iyo zone yo kugira ngo unubonetse ahungireyo umuntu wese yumve ko aha hafashwe ahungireyo agenda ahungira no kugenda bazana n'abandi bakadire kugira ngo aho bageze bajye hamwe bafate izo nkomere batangiye bazishyire hamwe n'abandi bose babashyire hamwe basigiye abasirikare bake ko barinda bakadire barimo bakora ariko urugamba rukomeze rugenda ariko rumva ko n'urugamba rwari rwahinduye ikigenderwa ari ukuhagarika jenoside nubwo babasiga inyuma ubwo benshi bagiye basigara hariya za Byumba basigara barwanira yaba ariko abandi barakomeza kugira ngo bagende babone uko bagenda basova abantu batarapfa bakereyaza bashaka umwanya wo kugira ngo niba uri mu bihuru hirya hariya wumve ko bigize nawe uhungire yaho ngaho n'ibindi nk'ibyo niko byagenze guhagarika jenoside urumva byari bihagaze strategy noneho ari ukukipa hanini kuhagira zone ushyiramo abantu ukabarinda none mugakomeza mukarwana mugenda mu Rwanda kunuza. Urakoze cyane honorable ku ncamake ngira ngo yo kuduha ishusho ku munsi wa mbere ku itariki enye ubwo indege muri iryo joro ry'itariki indwi ubwo indege yari iguye hari icyo abantu bibaza ugasanga nk'uko waruvuze ngo baravugaga ngo muhagarike intambara natwe duhagarika ubwicanyi abantu bakabihuza no kuvuga ngo cyari nk'ikiguzi cyo guca intege RPA yasaga inyeshyamba zari ziteye igihugu ni imvugo zikoreshwa n'abantu batandukanye hari abashobora kuba badukurikiye badafite amakuru nk'ayo ufite bataranarokotse hari abana bato bavutse nyuma ya jenoside bakavuga batari ko wa mugani buriya siyo mpamvu nticyari nk'ikiguzi none se kubwo twari muri ceasefire twari twarahagaritse intambara ntitwarwanaga kandi bo bari barimo bita tuti muhagarike bati mubanze muhagarike intambara ntituyihagarika tuti ko intambara yari yarahagaze nta kurwana kwari kuri uburyo kurwana kongeye kuko banze bakomeza bakica ubundi twari tumaze ngira ngo guhera muri 90 keretse cyagiye twateraga twagera hariya hafi nta ubundi byarahagaze twari muri ceasefire nta ntambara yabaga ntabwo ubwira yo guhagarika intambara kandi utarwana idahari yego cyetse kubwira ngo ni mu maneke amaboko mugaruke iyo mwavuye wenda ibyo byo ntabyo bavuze kubasubiza kubabwira ngo musubire iyo mwavuye ibyo ntabwo wenda nicyo batekerezaga urumva rero ni nk'ibyo ibyo rwose ni n'ibintu bagendaga bavuga bari aho ngaho abasirikare ikindi kibigaragaza ni uko abatutsi bishwe na mbere y'uko FPR inkotanyi bagera hafi cyangwa bagira aho bafata abatutsi bo muri Kibirira bishwe muri 90 urumva guhera muri 90 gusa bumvise ko abahima bo muri hari urugamba rwatangijwe rwo kubohora igihugu kuko ubwo ntitwavuze ibibazo by'impunzi zashakaga kuza mu Rwanda n'ibyabanje imbere by'imishyikirano byananiranye ariko guhera uwo munsi batangiye kwica abatutsi muri 90 abantu bo muri Kibirira 91 abantu bo mu Bigogwe 94 kuko benshi bakunze kuvuga ko ariho jenoside nyine yabaye mu by'ukuri ariko ubundi hagati ya 90 na 94 abatutsi bari barashize mu Bugesera muri Kibirira hirya no hino mu Mutara ku itariki nyirango ya 4 cyangwa ya 3 z'ukwezi kwa 10 muri 90 abatutsi bari batuye agace k'Umutara bari barashize abafatwaga mu cyahoze ari Murambi n'umurugumesitiri w'aho bitwa Gatete batangiye gutwika abasore b'abatutsi babajyana ibyumba mu kigo cya gisirikare bakabatwika nta n'ubwo iyo ndeye yari yahanuka ubwicanyi rero ubundi ababivuga nabigiza nkana kuko umugambi wo kwica abatutsi gukora amarisite kubatoteza tutavuze ibyo kubatoteza kuva ingoma ya Habyarimana yajyaho cyangwa n'iya Kayibanda yajyaho ariko umugambi wo kwica abatutsi warageragejwe ntabwo byatewe intambara si nta nubwo intambara ishobora gusobanura jenoside yego uti intambara ntisobanura jenoside ariko noneho uri umwe mu bantu bari mu mujyi wa Kigali indege iraguye nurabure nk'uko bivuga ati twumvaga abantu hanze urumva nawe ntiyari hanze ariko wowe wari hanze mu by'ukuri
ishusho yari hari navuga ngo abadukurikiye bakumva yari iyihe? Indege ikigurumva bwa mbere wenda batwaraga abasore, ariko ngira ngo jenoside itangiye mu buryo bweruye butakiri ugushakisha umwe ku wundi, n'abana n'abagore n'abakuze na wa muntu wese ushobora kuba ntacyo asobanuye mu by'ukuri mu buryo ubwo ari bwo bwose bwa politiki. Indege imaze guhanuka abantu babonye amakuru ntabwo ari benshi cyane mu mujyi wa Kigali no mu gihugu hose. Nkajye narayabonye kuko na telefone n'umuntu wo ku Gisenyi arambwira ati indege ya Habyarimana irahanutse, ariko uwabyumvise wese icyo gihe nanjye na telefone abandi nk'umugabo twari duturanye witwa Kamyandereya mubaza ntibigenze bite, biramutungura nawe arambwira ati reka mpamagare nshakisha amakuru. Arahamagara, yahamagaye Rando, menya yarasanze ahari bamaze kumwica, arambwira ati bya bintu nibyo ubwicanyi bwatangiye. Kumva ko indege ihanutse ubwicanyi bugahita butangira byaradutunguye twese, kubera ko ntabatekerezaga yuko aricyo gikurikiraho. Twari tuzi ko imishyikirano yarusha imaze gushyirwaho umukono, inkotanyi 600 zimaze kugera hano mu mujyi wa Kigali, amashyaka atavuga rumwe n'irya Habyarimana akora abona yaramujegeje, ntabwo twumvaga ko abahutu batekereza kwica abatutsi bose ngo babyitabire. Icyo gihe rero twaguye mu rujijo ku buryo benshi twabyutse mu gitondo batubwira ati ntagire usohoka, ntabashobora kuganira n'ubwo bavuga ibi ni ibiki, ahubwo twatunguwe no ku itariki ya 7 mu gitondo mu makaritiye menshi yewe ntuye mu Kiyovu, abajepe bari batangiye kujagajaga mu ngo bagendera ku marisite bafite bica abatutsi. Nanjye umuntu ya telefone yarambwira ati baramanutse. Navuye mu rugo wanjye mpungira ku muturanyi, ntabwo nashobora kugera no ku muhanda. Baje mu rugo wanjye basanze nta bantu turimo, ntabwo twari twagiye aho ngaho ku ruhande, ntitwari nakure, ariko abantu bibazaga ko baribazaga batese bira igikurikirana igiki. Twanibwiraga yuko leta iriho ya Habyarimana n'abasirikare bwenda batabara bakagira bagahagarika ubwo bwicanyi, aribo bakaduhungisha bakatwimura bakatujyana za Gitarama cyangwa hehe, kuko twumvaga ko hashobora guhita hatangira intambara nanone hagati ya FPR n'ingabo za Habyarimana. Ariko siko byagenze, ahubwo abajepe abasirikare interahamwe zari zaratojwe, bimwe twavugaga byo kuvuga ngo indege yaraguye, zari zaratojwe kera guhera muri izo za 1991 1993, ahubwo bahise bajya hamwe bagenda bajagajaga mu ngo bica abantu. Aha iteka iyo abantu abajene badukurikiye muri kiganiro bavuze bati abantu baritozaga habagaho ubwicanyi, abantu baribazaga bati guhunga byari bibujijwe, kuki abatutsi icyo gihe batangiye kubona intera hamwe zigishwa, abasore bajya mu myitozo yo kuzica abantu, amarisita akorwa, amakuru abazenguruka, kuki abantu batakutse umutima ngo bahunga? habaye icyizere gikomeye. Hari abahunze bajya mu bihugu byo hanze, bajya i Burundi, bajya muri Kenya, ariko bumvise ko hari ibiganiro gushyikirana, kumva ko ubutegetsi bugiye gusangirwa abatutsi bari abo mu gihugu ntibagumye gutotezwa, impunzi ziri hanze zigataha, byatanze icyizere n'abari barahunze baragaruka. Yenda bazi bagarutse kandi bishwe muri 1994 no mu bihugu bya kure. Hari abavuye mu Busuwisi baraza bati tujye kureba noneho cya gihugu ko bigiye guhinduka igihugu cy'amahoro gikemeye bya bibazo. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, umubare munini w'abantu bari batuye muri uru Rwanda, iyo barebaga amashyaka za MDR, PL cyangwa PSD, ukareba muri za mitingi zari zimaze imyaka zikorwa, kuko amashyaka yavutse mu kwezi kwa 7 muri 1991, kandi bavuga noneho imvugo ihuza abanyarwanda, ishaka yuko u Rwanda ruba rumwe, abanyarwanda bose bakagira uburenganzira bungana, byatangaga icyizere. Icyo gihe rero ntawahungaga, kuko twabonaga inkotanyi batangiye bavuga ko ari inyamaswa, none ukabona abantu bajya kubakira hari Nyabugogo, baje muri CND, murajya kubasura, muranywera inzoga mu kabari, murasengera, twumvuga ko amahoro yageze mu Rwanda. Nicyo gituma rero abantu batahungaga. Icya kabiri, ntibashoboraga guhunga kuko nta nzira bari kubona. Hari umuco wo kumvira cyane ibitangajwe n'ibitangazamakuru nk'ibi turiho, Radio Rwanda, no kumva amatangazo y'abayobozi b'umujyi wa Kigali nka preferenzaho na guverinoma dayeri. Icyo gihe ntihagire umuntu usohoka, mugume mu ngo zanyu. Usohoka arafatwa nk'icyitso, aricwa. Ibyo rero byatumye hari ubwoba butuma umuntu aguma aho ari kugira ngo yumve amabwiriza yandi aza gutangwa,
ariko byaturutse kuri cya cyizere cy'uko n'abantu muri ya myiteguro yo kuzica abantu barabibonye n'abari barahunze bakagenda bagaruka kubera kumva ko igihugu kiri mu nzira nziza. Urakoze cyane honorable. Abantu dukomeza kwibaza abatari turaho cyangwa se n'abari bahari, bamwe usanga dufite ikibazo gikomeye muri iki gihe cya social media. Social media umuntu ashobora kubyuka akandika inyandiko runaka igamije gutanga amakuru ko ashaka ko abantu bayumva, kandi izo nyandiko zo ziza zidusanga mu gihe amakuru nk'aya mwe mutanga bisaba ko twe tujya kuyashaka. Sinzi niba mbivuze ubyumvise. Abantu benshi baribaza ngo intambara, usanga hakoreshwa imvugo ebyiri: intambara yo kubohora u Rwanda no guhagarika jenoside. Mwe nk'abanyapolitike ibi bintu mubisobanura mute mu mvugo ebyiri ngo abantu bumve ngo habaga intambara yo kubohora igihugu no guhagarika jenoside? Hari naho abantu bashingira bati muri iyi ntambara niho hicirwaga abandi bantu, abantu bavuga ngo ni abandi bahutu bishe, ugasanga n'igihe bavuga ngo ni double genocide, hari ubwoko bundi bwishe butibukwa bwo ntibwabonye aho bushyingurwa. Imvugo nk'izo zitandukanye. Intambara yarabaye yo kubohora, n'ubundi twari mu ntambara yo kubohora iki gihugu. Intambara yo guhagarika jenoside yazanywe nuko nyine jenoside rurangiza ibaye. Niko ni ya ntambara yo kubohora igihugu yahindutse mu yo kwihuta, ni strategy zahindutse kugira ngo noneho babone uko bagenda bari bihutisha babohora, bagira basova abantu aho bari babona uko babashyiraho ngaho bahumuriza, bafata ibice binini nk'uko nari nabisobanuye. Indi rero intambara yo ni intambara nk'uko twari tubifite irisanzwe. Intambara ubwa mbere bwo yari no kuri linya twarwaniraga, hariya za Byumba niho twari turi, n'abandi twari ku za Byumba niho twarwaniraga muri icyo gice. Ntabwo rero nk'abavuga bati ni muhande muhagarishe ntuza, uretse ko n'icyo gihe tutarwanaga ko nabivuze. Ariko nabwo kubwira nose murarwanira Ibyumba bakayica abantu ba za Rusizi, abatutsi ba za Rusizi. Ubwo se hari intambara ihari? Intambara ko yari iri aha ngaha, bakica abantu baza Ngoma, bakica abantu baza Huye, bakica abantu mu Rwanda hose baza Gisenyi, kandi intambara iri Ibyumba ni indefuro ariko iri ntayirarenga. Abantu bakayica hirya no hino, ababivuga baba babeshya. Byaturuka bite ku ntambara, ko intambara itaragera za Rusizi, itaragera iyo ngiye intambara iri Ibyumba. Urimo no kwica abarusizi, ukica abantu ukavuga ngo bitewe n'intambara. Ntabwo ari intambara. Aha wenda n'ubwicanyi, ariko noneho twavuga ngo twakwibaza ngo kwica umusore n'umugabo uri Rusizi mu gihe RPA iri ku Murindi, hari ababivuga nk'igisobanuro cyo guhagarika bazaga mu kubasangayo bakazaba imbaraga z'intambara. Wenda umukecuru basanze mu rugo bakamwica, umuhungu we yagiye agahinda bakagora ko kabyawe n'ubu wose kuko niyo duhinja batwicaga. Reka tuvuge date ko umuhungu bamuhoye ko ndagenda siku banagendaga, reka tuvuge ko tubyemere. None se agakecuru uruhinja, abantu bose ko bicaga buri muntu guhera ku musaza kugeza ku ruhinja no kunda, iyo nda barayihora yuko uwo muhungu yasize ayimuteye. Se abahanyize bo ni bangaye ko atari na benshi cyane. U Rwanda rwari rurinzwe, niyo bagendaga abana b'abasore bashaka kuza hazaga nka 20 bashobora gucaho nka 2, abandi bakabafata, abandi bakabura inzira. U Rwanda rurinzwe cyane, ni nabyo bya biri byo guhunga, mbese bahungiranye inzira kugira ngo bajya kwibona. U Rwanda rwari rurinzwe neza, bari amaserire, intera hamwe, abasirikare, abapolisi, byari birinzwe rwose. U Rwanda ntabwo kuriye abantu bashobora kugenda. N'ibyo nabyo byabuzaga n'abantu guhunga, ko turanyura he. Ariko si n'ibyo bijya no guhunga nabyo ntabwo ubundi abantu duhunga muri za 90
bagiye bahunga buhoro buhoro, igihe ibyo bitaramugeraho akumva ati ubanza igihe bitazageraho akagumaho, bityo ndetse abantu bakagenda bapfa, hagahunga abo byegereye, hakaba n'abaguma aho ngaho bakazica bamwe babo, abandi bakagumaho n'abasimbura idarabaga bakica bene wabo, abandi yakumva batibisha abandi bazamuye imihoro, reka turekere akagumaho. Burya guhunga ntabwo ari nupfa guhunga ni ikintu, kuko icya mbere ntubuzi iyo ugana, inzira ntuzahunyura. Noneho u Rwanda ubwo rwari bazi ko rufunze rwose, iyo bakubonye uwo mututsi agenda ko banamufata, ntiyanyura mu muhanda kuko bamufata, ntihanyura mu mashyamba kuko yahabasanga, umuntu unyura mu mashyamba arajya hehe? Buriya byari biruhanyije. Ariko rero no guhunga ubwabyo nk'ubwo kera nyine abantu bagishobora no guhunga, umuntu ntabwo yapfaga guhunga kuko uzi kuva aho ngaho. Icya mbere burya umunyarwanda kuva mu Rwanda yumvaga ahandi arajya ahandi mazi arahishisha ntarahagera, nta munyarwanda urahagera, nta ndi mazi aragenda ajya. Mbese none hagati ko hari n'amashyamba, izo nyamaswa zipo ziri mwice se yapfiriye ahangaha, ni gisi iwanyu kurya kurundarunda, nubwo zo zitabaryaga zibarundarunda, ahubwo zarajugunyaga. Urumva burya guhunga ni ibindi bikomeye. Noneho guhunga mu Rwanda ibyo byo muri 90 n'ibindi byari bikomeye, kuko icyo gihe naba n'igihe cyaza 59 61 naba n'icyo gihe mwaragendaga mwanyura mu ishyamba, nta babaga bategereje mugahunga. Ariko nabwo ndibuka tuvuye Ikibungo twari abantu ngira ngo 65 bari badufungiye Ikibungo dufunguye, tuza tuvuga tukomeze tujye muri Uganda. Ariko bageze muri Uganda bagiye twasigaye turi 3, abandi bagiye bagera akagaruka yagera akaguma. Burya guhunga ntujye muri biroroshye, ntabwo ari kujya mu kindi gihugu utazi ururimi, utazi aho iherereye, wumva ko ari amashyamba, erega amateleviziyo n'ibijya muri radiyo byari bitarabaho ngo umenye ngo aha bimeze bityo urajya kureba kanaka. Yego, guhunga ntibyari byoroshye nk'uko bivuga. Wenda ndimo ndabaza ibibazo bimwe bishobora kuba bamwe muri twe twibaza, abantu n'abadukurikiye muri iki kiganiro, aho umuntu yakwibaza imbaraga n'ubushobozi bwaturukaga kuri RPA kugira ngo irwane intambara inahagarika jenoside. Kubera impamvu mvuze ngo irwane intambara, hari interahamwe arizo basivili bica abaturage, bicaga abatutsi, hari abasirikare nyine bari ku rugamba nk'uko Theodore yabivuze, bafite ibikoresho ndetse n'imbaraga z'amahanga. Aho umuntu yakwibaza ngo RPA iyo nzira yari iyihe? Imbaraga zakomokaga ku kibo? Urumva imbaraga buriya zikomoka ahantu hatatu. Icya mbere no abantu bamaze kumva ko hari akanirengane kanini, kandi baguye guhaguruka bakakarwanya. Icyo gihe ugira bumva icyo kikujemo, uwo muri ukujemo ukaba ufite. Noneho muri icyo gihe iyo mushyizeho umurongo mwiza, umurongo wa politike, umurongo wo kwimobiliza neza, noneho mukagira n'abayobozi beza babikora. Umwana wacu w'umusirikare uzi icyo arwanira, wumva impamvu yo kurwana, ufite uwo murava wo kurwana, yahanganaga nabo Habyarimana 10 baba batazi icyo barwanira, byakubitaho bakagira stamina kumva kuko azi icyo arwanira, abyumva neza mu mutwe we, arabyumva, arumva icyo arwanira, arumva umurongo wa politiki ugomba kugira, arumva iyo mpamvu, arumva n'inzira yagize, afite umuyobozi umwereka yagera imbere. Bariya rero bo bamuheje ngo ngurwanya abatutsi, kujya kurwanya abatutsi, agira ngo akavuga ati ariko abatutsi ko inyuma y'iwacu ariko ari ntacyo bantwaye. Iyo bamukubise inshuro aragenda, ntugire ngo none babatsindiraga ko barusha ibitwaro bafite, bari benshi bihagije, bari bafite ibitwaro bihagije, bari bafite abafasha bakomeye. Ariko rero bakabura ibyo bintu bitatu nari nkubwiye, bakabura kwemera ko aka karengane kane bakwiye kukarwanya, bakabura uko kubyumva neza ngo bumve impamvu bakwiye kurwana,
iyo mpamvu ndetse bakaba bahaguruka bakabyitangira, bakaba rero n'abayobozi beza babereka umurongo mwiza wo kurwana n'ibindi byose. Nicyo RPF yabarushije, ntugire ngo hari ikindi. Yego, nicyo yabarushije. Wowe noneho hari aho honorable yavuze ati ari muri ba bandi basize bavuga bati bo nabazapfa ejo, cyangwa reka tube turetse bisha abandi bakabareka bavuga ati ubwo nsigaye buriya ntacyo bakintwaye. Ariko umuntu yakwibaza nk'umuntu twumva akeneye kumva ishusho by'umwihariko mu mujyi wa Kigali, ariko aho wari utuye, kugira ngo yumve ubu bukana n'uyu utarabonye iyi jenoside uyumva, kandi hakaba hari umubwira iyindi, hari umubwira ubundi buryo, wamuha ishusho. Jenoside mu by'ukuri ubwayo ni icyorezo, nta kuyivuga no kuvuga ishusho yayo biragoye, kuko ni nko gutegereza ukavuga ngo wa mugani ngo nanjye birangeraho aka kanya. We yabivugaga mu byerekeranye no guhunga n'abasigaye mu gihugu batahunze mbere yaho, ariko abari mu gihugu icya mbere cyo nk'uko nabivuze ntawatekerezaga, urebye environnement politique yari iri mu gihugu, ko hashobora kuba jenoside. Icyo ni kimwe. Gutotezwa kw'abatutsi byo byasaga n'ibimenyerewe guhera muri za 1973 birukana abatutsi mu mashuri. Wa mugani hari abagerageje guhunga bagafatirwa ku mupaka, bakagaruka bagafungurwa, bafungurwa bakongera bakaguma mu gihugu. Guhunga ntabwo byari ibintu, ntabwo umuntu yapfaga kumva ko yahunga ngo bikunde. Ariko muri jenoside kwari ukumva ko byanze bikunze keretse habaye igitangaza kugira ngo abantu bazayirokoke, kuko buri gasozi, buri rugo, ahantu hose abantu baricanaga nk'inyamaswa. Urebye ukuntu interahamwe zakoraga, umuntu mwari muturanye ukabona ahindutse igikoko, nubwo habayemo abandi bake cyane bagiye bahisha abantu, nuko abantu bagiye bahungira. Icyo umuntu yatekerezaga ni ukureba ahantu bahungira ku misiyoni, uko byamenyerewe muri za 1963, ugasanga abantu barahungira mu misiyoni bibwira ko bazakirirayo mu nzu z'amadini, bamwe bagahungira ku nzu z'ubutegetsi. Ariko nk'uko nabivuga ko jenoside iba yateguwe, nabyo byari byapanzwe ku buryo hari nabo bahungishirizaga ahantu bababwira ko bagiye kubarindira umutekano. Jenoside rero iratungurana, nubwo ibimenyetso byaba byaragaragaye byo kuyitegura, kuko mu Rwanda byari byaragaragaye igihe hatozwaga interahamwe, twarabibonaga. Nari umwe mu bantu nanjye bakurikira politike, narayumvaga, nabaye umunyamakuru mbere yaho, ariko nasomaga n'ibinyamakuru byinshi, nari nzi imishyikirano uko imeze, nari nzi n'impamvu iyo ntambara itangiye, kuko wagize kubaza mu intambara kuyivanga na jenoside biratandukanye, kuko impamvu zatumye intambara ibaho zitandukanye n'impamvu zo guhagarika jenoside. Bamwe bajya bavuga nyine cyane cyane iyo bavuga abitwa abatutsi bavuga ngo n'abantu bakunda intambara, ntabujya mu ntambara yishimiye kuyijyamo. Ariko iyo urebye imishyikirano yari yabaye ku kibazo cy'impunzi z'abanyarwanda baba hanze, bazitaga iz'abatutsi, ariko si abatutsi gusa, kuko hari abandi banyarwanda bahunze. Urebye uko amashyaka yari ameze, za runari na parmehutu, muri runari ntihari nk'abatutsi gusa. Abo bantu bose kugerageza gushaka kugaruka mu gihugu cyababyaye bikananirana. Hagiye icyo bita komisiyo ya senteze yashyizweho na Habyarimana yikiza, arangije abonye raporo yayo aragenda aravuga ati u Rwanda rwaruzuye, ntabwo ni nk'ikirahure cyuzuye amazi, bongeyeho utundi tuzuye byameneka. Ntabwo rero abo bantu nabo batari banamerewe neza aho bari hanze, kuko ibihugu bimwe byarabatotezaga, ntabwo bari kumenya ngo bicara. Nicyo gituma biyemeje kurwana kugira ngo batahe. Icyo barwaniraga icyo gihe rero, jenoside yaje ari nka chantage, kuvuga ngo, kandi baranabivuze mu magambo menshi, barabivuze n'abafaransa barababwiraga abajyanama babo ngo nimugerageza gushaka gufata Kigali ngo nta mwene wanyu muzahasanga. Ibyo biranditse mu bushakashatsi bwagiye bukorwa bugaragaza uko jenoside yakozwe nuko n'ubukana yakoranywe. N'abanyarwanda babyanditseho, nk'ubitwa Jean Paul Kimonyo yerekanye ko ari jenoside y'abaturanyi, ku buryo no kuyirokoka nyine byari ikintu kidashoboka. Ukabona abantu bose bahagurutse bahindutse ibikoko, abagabo, abagore, abana bakabigisha
kuvumbura abantu bihishe mu bihuru, imbwa zigakoreshwa. Kwirokoka ni nk'igitangaza, ahubwo umuntu yibaza ngo narokotse gute, kuko nibyo byari bikomeye cyane. Ubwicanyi rero bwari bukaze. Iyo hataza kubaho izo ngamba zafashwe na FPR inkotanyi zo kugira ngo bareke kuvuga ngo rero nta n'abasirikare hari wenda bari bagiye barwana, kuko abasirikare nabo bari baragiye mu gukora jenoside, turebe ukuntu twagira abo turokora. Jewe nari narahungiye muri Saint Paul kuko niho ntuye hafi yaho, munsi ya Sainte Famille ntuye hafi yaho, nahungiye muri Saint Paul. Inkotanyi zarahamvanye mu ijoro ryo ku itariki ya 16 rishyira itariki ya 17. Iyo zitaza gutwara abantu twari muri Saint Paul, bwacyaga umugambi wo kuturimbura twese uba nkuko byagiye biba ahandi, Nyamirambo, muri Saint Andre n'ahandi hose. Natwe kandi badutwaye nkuko batwaye abari Kabgayi, nkuko batwaye abari ahandi henshi. Urumva ko kugira ngo gutekereza icyo gihe, gutekereza ko ushobora kurokoka, byo byari nk'inzozi. Uti gutekereza kurokoka byari inzozi, ariko twakwibaza Honorable Tito, mwe kurokora aba bantu ntago byo byari inzozi? Ukurikije ubwicanyi uko burimo gukorwa, ukurikije ibiganiro biri hagati y'abanyapolitiki batandukanye, uko igihugu kirimo gifashwa cyangwa jenoside ireberwa, nk'uko tubwira ko ruhagarariye Union yakubwiye ati ntabwo amakuru nyafite kandi ari we wayoboye inama, mwumvaga atari inzozi byo? Oya, urumva kuko urumva ni ikibazo cyari kibonetse kinini. Iyo ubonye rero ingorane nk'iyo nini, uricara ukagira strategy rero umukuru w'ingabo yagize. Ibyo ni strategy yanditse ireba uko bazakora, uko bazagenda, kuko ntabwo ari ibyaguyeho kuko babonye, ahubwo icyaguye no kubona icyo kintu, no kubona iyo jenoside. Buriya nuko tunayivuga n'ibyapfuka kuko ni Imana kurokoka uko yabaye. Uwo munsi bariyeri zijya mu Rwanda hose. Uwo munsi abajya guhiga bajya hafi mu Rwanda hose, babana batone n'imbwa zijya guhiga. Uwo munsi nibwo banayoboraga ati mwebwe mujye hariya muri za kiliziya, dore muboneze mujyayo, bene wanyu bazahabasange. Ariko ari ni strategy, burya ni strategy yo kugira ngo bamare benshi, bababuze kujya hirya. Burya birukanse, umwe akajya mu mijumba, undi akajya mu mirima n'iki. Hari abajya kurokoka, ariko uzi kuba kigera muri kiliziya, none ukigera hejuru ugafunga, kujya hejuru kanagamo grenade. Kurumva ukuntu byari biboroheye kunoza. Burya ni intuza n'insi imwe ya jenoside nini, za kiliziya n'inzu za leta, cyane cyane za kiliziya ba professeur, kandi byari kuri ku mugambi kuko aho ugeze hose ndibuka ko tugira ko jenoside imaze kugera hagati kuri za Kabgayi n'andi turimo turwana, badushyizeho banshyizeho umudiya akakomite kumva impact y'iyi jenoside n'intuza no kureba. Buriya rero hari n'ikindi kintu, ako gakomite kari kagizwe n'abantu cy'ubwo kashyirwagaho nande? Na ka RPF. RPF yaramwemunye kubyiga, nige nshyiraho ka komite tugende twiga uko jenoside ingana, après yayo ni bande bayigiyemo n'iki, none tuzarebe mbese impact ifite n'iki, kugira ngo tuzatange ibitekerezo. Ubwo rero n'ubu twatangiye ko igihe ngo turi mu gezi za Kabgayi turimo twiga, tugenda tureba hose n'abantu ko bagiye baka. Buriya hari n'ibindi bibaza, teka bajya mu kamango interamwe, bakumva ko interamwe ari babandi bagendanaga n'ibikoni n'ibindi. Teka jenoside yarabaga, hakabamo izo nterahamwe, hakaba impuzamugambi, abari politika motivated, hakaba abandi bari baramenyereye ko kera bicaga umututsi agapfa, byarangira agatwara ibye bigashira. Umututsi wapfuye ntibirwakurikirana, ndetse ahubwo umuntu mu Rwanda yashobora kujya kuregera inkoko ye bibye, ariko nta wajyaga kuregera ko umututsi bamwishe. Hari abari baramenyereye yaragikoze jenoside kimwe kabiri gatatu, yaragiye yica akamenyera, wenda atari mu nterahamwe zijya kutureninga, ariko bari aho ngaho. Hakaba rero n'abandi nabo bahaga bari aho, wenda batari muri ibyo, bumvaga
bavuga bati uri kwigiramo burya igihe gishize kwa kanaka hari ibi n'ibi niba njye kubona uko byitwarira nawe akajyamo. Hakaba n'abandi rero nabo wenda baga bavuze bati akumva adashaka kwica, ariko rero akareba ati cyane cyane muri Kigali wenda bishoboka, ariko nko mu makomine baba baziranye wasigara bagiye guhiga ugasigara ubwo babona kuri icyitso nabo bakagiramo icyo gihe ngo atabikitso uri harimo bagiyemo, ndetse kuko babakekaga ko bo batari bira n'iki bakabaza n'umututsi batabari ubanza umwice bakamubwira bati buri harimo ntuze hari ubwo bigira ukavuga ngo jenoside ngo ni intera hamwe n'abasirikare. Intera abantu bakumva ko ari babandi bagiye muri training bari babajene, ntabwo ari byo. Byageze naho za pariti zari ziri hariya hirya za PL za PSD n'aba babo urubyiruko rwabo rujyamo buriya nicyo cyageze ko buri rugo none za barriere aho kumenya ndibuka icyo gihe tubara barriere kuva Nyamirambo kugeza ahangaha kuri sende zari umuhanda umwe gusa 18 utatavuga iziri ruhande, ariko kumva mu Rwanda icyo gihe aho inzira ihurira nini barriere uzari ubu ngubu ushobora kubyorganiza ukamara amezi 6-8 utarabigeraho, ariko icyo gihe byageze nuko ko byari byarabaye byaratangiye kare kumva uwo mwanya aho inzira ihurira nini barriere no gushyiraho ekipi y'abantu batoya n'abandi kujya guhiga, abandi bakaguma kuri abo barriere bahigaho bagiye bari. Noneho n'abandi bavuye kuri barriere waza ugenda bakagufata ugapfa, ariko waza uboneza ujya nko mu kiliziya bakakwihorera bati jya hariya ibyo bashishikariza bati ndibuka rwose nk'icyo gihe turimo tubyiga nka ntuza nka kose wa ntuza wa hariya zazaza we yabahagana hari ubwo yatangaga na kamyoneti agenda ahira ati nimugende mujye hariya muri kiliziya izazana n'ahandi tuhayike bene wanyine wazi niho bazabasanga kizaza Kibungo ibyo rero ntuza izo barriere zabaga ziriho n'ikikwereka ko byari kare minisiyezoma byaratangiye kare nuko iyo wazaga ugenda uri ngo iyo barriere barakwicaga, ariko waze kuri iyo barriere iri imbere ya kiliziya uzaboneza mu kiliziya bagakureka ukagenda biravuga iki uvuga ngo iki tugize Imana aho bagiye benshi bizoroha, kandi koko baruraga bakajya hejuru bakanagamo za grenade barangiza nyuma bakaza kugenda batema buri wese nkuza bigeze buriya harubwo tubikineza ngo ni intera hamwe za zindi bigishije zigena ibiti ntabwo ari zo urebye nka Murambi ya Gikongoro nubwo uruhare rw'abantu abamusenyeri Misago nubwo yigendeye ariko gushishikariza abantu kuva ahantu nk'Ikigeme bari barahungiye naho hari misiyoni ya Protestant ukabwira bari ku Kigeme ahitwa Igasaka inzira yose timwese mujyi Murambi abandi ukabakura hepfo hagana kuri Mwogo uti mujyi Murambi, kandi rero uzare Murambi muzagiye mutegeza ku gasozi ka Murambi kubakusanya kagize gatya baraje barakazenguruka none bazamuka bari barabakusanyije kuri agasozi kagize gatya ahandi hari inuza bigize bikibika none barakusanya bajya hariya bode bicaye barazenguruka no kugenda uzamuka buhoro buhoro kugira ngo hatazagira usigara. Ni ibintu abantu hari ubwo tubikinisha, ni ibintu byari calcule scientifiquement rwose calcule ku murongo uko bizakora abazajya guhiga abataguma aho ngaho, noneho no kubankuraje guhimba methodology zo kwicana bakarushanwa muri methodology zo kwica. Ndibuka icyo gihe twarabaze kuko twagenda tugahagarika tubona methodology 58 turatigeza turabihagarika kubicana reka tugaruke wenda tuza kureba tugaruke mu kiganiro cyacu nyuma yo gutumikira abadutumye
nk'uko wabivugaga ubwo buryo basaga nk'aho bubatse ubwo bushakashatsi mwakoraga mu buryo bwihuta kugira ngo n'abadukurikiye bumve ubwo buryo bwakoreshwaga ubwo ari bwo ndetse tuze no kureba ku mitekerereze n'imivugire n'imigenzereze y'abantu ku buryo uyu munsi umuntu niba dukoresha ijambo never again dukoresha ijambo rivuga ngo ntibikwiye kuba ntibikabe haba n'ahandi umuntu nta numva ufite igitekerezo avuga ati nubwo wenda kitaruzura ngo kibe cya kindi ariko kirasa na cya kindi iyo umuntu yamaze kubona ikintu no gukumira no kwirinda biba bishoboka reka rero nshuti bakunze tugaruke mu kanya gato nyuma yo gutumikira abadutumye reka tugaruke mu kiganiro cyacu nk'uko nari maze kubivuga iki ni Meet the Press igenda cyari Scovia Mutesi muri kiganiro turi kumwe na Honorable Tito Rutaremara kandi turacyari kumwe na Theodore muri iki kiganiro baraduha ishusho cyangwa baratwereka mu by'ukuri inzira abantu bavuga ngo itoroshye yo guhagarika jenoside yakorerwaga abatutsi muri 1994 Honorable twari dushoje ubwo twaganaga ku musozo bwa mbere watubwiye uti hari inzira twari twabonye bari abantu bari bateguye muri rya tsinda mwari mwishyizemo hamwe ryo gushaka kureba uko jenoside irimo ikorwa ubukanikoranwa n'inzira bakoresha hari aho warushoreje uvuga uti hari uburyo bari bashyizeho bwinshi mwabaze mubona bumaze kuba bwinshi metodologie yo kwica twabaje bigeze muri 58 buka icyo gihe ariwe twari twarabihaye Abdul Karimu ariwe ugenda bikurikirana iyo komisiyo twari twaragize ibice bimwe we kurikirana Abdul Karimu anabyize rwose muri ako katimu ke abantu bamwe bagize depression bose kugenda turanabihagarika ariko uzi kugenda wagera nka hari hafi yabo twari dufite nuza twari twicaye i Rwamagana hariya tugeze hariya habereye jenoside mu kiliziya ya Nyarubuye bikigaragara ko amaraso bayareka mu bintuza mu bibindi uyareba abantu bageze aho ngaho bareba ukuntu uzageza bati washyiramo komisiyo bati reka nzajya kureba biriya tubihagarikira tugeze kugera kuri 58 izo metodologie zo kwica bitari ibi byo kurasa bye ubwo buryo no mu bushakashatsi bwa Jean Paul Kimonyo navugaga bishobora kuba byanditse mu gitabo cye ariko byagaragaraga nko hari gutema n'ibipanga kwicisha amagrenade kurya abantu imitima byarabaye muri Ntongwe no muri Rusizi aho hajyagamo n'ibintu by'imyemerere itari yo kuvuga yuko ngo kugira ngo bikize umwaka bagomba kurya imitima yabo cyangwa bagira imbaraga zirenzeho cyangwa batazanabakurikirana gutera ibisongo abagore ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo ni uburyo bwakoreshejwe kandi bwari bwateguwe kuko yigeze no kuba mu myitozo bashyiraho ibyo bitaga defense civile byo gutema insina cyangwa gutema ibiti cyane cyane insina ku buryo mu munota umwe utema insina nk'igihumbi ari uburyo bwo kwitoza gutema amajosi iyo urebye abana benshi barokotse n'abandi bapfuye niko bageze gutema imitsi yo ku gitsitsino kugira ngo umuntu atabasha kugenda cyangwa kwishyiramo iyo ideology bari baravuze yuko umututsi ubwo ari muremure ugomba kumusongora agaca bugufi akareshya n'abandi ibyo ni ibintu uzabona abantu bafite ibikomere byinshi gutema ku majosi ibintu byari byaranakoreshejwe no mu barundi b'impunzi bari muri uru Rwanda bari barabikuye iwabo ibyo gutema byo bavuga ngo nivo ni ugutwi kumva ko kugira ahantu utema umuntu ntashobore kuba yarokoka yabeho n'ubwo rero bugaragara yuko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ifite ibyisangiye n'izindi jenoside zabaye ariko hari uwo mwihariko wo kwica nabi no kwica abantu ubababaje gutabarura umuntu wari umaze iminsi apfuye nko ku musozi kuko batamwishe ariko bakumva bafite agahinda Nyamirambo byarabaye haramira by'inyamirambo bakajya kumutaburura bakazana umurambo bakawucoca n'imipanga kugira ngo bumve ko bamwishe
no guhatira abari barashakanye abahutu bari barashakanye n'abatutsikazi gutanga urugero bakabica akica umugore babireba kwicukurira imyobo n'ibintu ibyo byarakozwe n'abana basananye n'abadasana se abana basananye n'abadasana bigaragaza gusa ubugome jenoside yakorewe ubugome byakorana. Arakoze cyane honorable. Aha noneho akanama mubonye uburyo abantu bicamo abandi mu buryo navuga ngo bw'indengakamere abantu benshi batabasha gushyikira nk'uko wumva n'abari bagize iyo nama bamwe bagezeho bati ntacyo tukijya kurura nabo bibatera ikibazo. Ariko noneho ndimo ndibaza ngo uko iminsi yahitaga ubwicanyi bukomeza kuba bwinshi abapfa mubona ari benshi umuvuduko warapiye cyangwa inkotanyi mu guhagarika jenoside nabo bari muri urwo rugamba rwo guhangana n'ingabo nk'uko twabivuze ubufasha bwaturukaga hehe burenze za strategy watubwiraga kuba bafite impamvu icyo barwanira kuba bareba umuntu apfa bakavuga ati ntihuta abantu barashira ubufasha bundi bufatika mu by'ukuri abantu baribaza ngo bwakomokaga kuki bunatuma na wa wundi uri muri iyo ntambara n'urwo rugamba rwo kubohora abantu ashobora kubaho no gukomeza. Ubufasha bwaturukaga mu banyamuryango ba RPF hirya no hino bari buriya ntago movement yacu ntiyatangiye nk'izindi twabanje kubaka inzego noneho intambara itangire ku nzego zarubatswe. Izo nzego rero aho babaga bari abantu batangaga contribution buri gihe ya buri kwezi abakozi batangaga buri kwezi abantu batangaga ibyo bafite inka bagatanga inka buri gikomera abyita igikomera amasoko bikagenda niho bwaturukaga bunini cyane. Urakoze cyane ngira ngo mbere yuko tuza kureba nyuma yuko jenoside noneho ihagaze ariko ingaruka yari isize navuga ngo zari zikubye zari nyinshi harimo abo bakomeretse hariho impunzi zitahuka hari n'izihunga n'ibindi byose ariko abantu bakwibaza imvugo ikoreshwa ngo habayeho no kwica abahutu kandi uyu munsi bakaba bavuga ngo bafite aho bashyinguye abaguye aha iki kintu urakivugaho iki? N'abafite aho bashyinguye bo bari bahari bararebaga bagiye bashyingura niba hari abapfa kuko hari intambara hari abantu barapfa. Intambara yo nta nubwo yisha abahutu bonyine n'abatutsi babaga bari aho. Intambara niba igisasu kije kikagwa kuri iyi nzu cyaba icy'iwacu cyaba icy'abandi abo gisanzemo kirabica ntabwo kiri buze ngo ni bwoko ki ni bwoko ki kirabica abo bagiye bapfa ariko bo ntacyo batinyaga abo bapfaga bambaga neza ntacyo bari bafite batinya bafite ingabo zigize hari iwabo n'iki abatutsi ahubwo nibo batinyaga kujya guhamba nako ntiyajya gusohoka hagayishe barimo bamwica ariko aho ngaho intambara y'abagabo barabahambaga zabo bahambye cyetse wenda bamaze kugera mu mashyamba ya Zayireho birashoboka ko batahazi kuko nabo bagendaga bahunga banyura mu mashyamba inzira zitari bwo n'abantu bapiriyeho ni benshi. Njye nigeze kwicarana n'umuntu wagenze akava tingitinge akaboneza Central Africa akajya muri Congo akagaruka Kinshasa akajya Angola yabayo akaza akajya Malawi hanyuma agasubira Zambia yaje avuye Zambia araza kuko yashaka kuza araza agera hariya za Uvira araza tugeze guhura arabintekereza ibyo bintu yagenze ese kugenda icyo gihe cyose n'amaguru ati akambwira ati waragendaga ati ibyo ngibyo myibaza waragendaga akana gato kakandi mugomba guheka ukumva nawe utakibashije guheka niko watagakambe wagenda akandi kana wenda kigenzaga katakibasha kugenda muri aya mahane iki ati nako kagata ati wagenda uburwaye kuko wagendaga ari mu mashyamba mugenda munyura ati nabo kamuta ati bazasanga barabaye inyamaswa ugenda wenyine aho hose tuganira nawe niba mu amazina yaraje ariko kuri icyo hari cy'abantu bakwiye kumva kandi ngira ngo ababikora abavuga ko habaye jenoside ebyiri y'abatutsi n'iy'abahutu
ni imvugo y'abahakana n'abashaka guhindura amateka ya jenoside. yego icya mbere ni uko nta mugambi wabayeho wo kurimbura ubwoko bw'abahutu nk'uko twavuze definition mu mategeko mpuzamahanga avuga jenoside. icyo ni kimwe. icya kabiri ni uko hagiyeho n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga ruriya rwa Arusha rwashyizeho iteka rwemeje rurebye ibyabaye rushingiye no ku maraporo y'impuguke y'uko habayeho jenoside imwe mu Rwanda yakorewe abatutsi. ko abahutu barapfuye si igitangaza. abahutu nta kuntu batari gupfa baragiye ku rugamba guhera muri iyo ntambara ya 90 bararwanaga ku rugamba nk'uko Honorable Tito yabivugaga. abantu barapfuye bicishijwe na radio RTL. ndibuka kuko nari ndaha muri Kigali Kantano ahamagara interahamwe ababwira ngo ntibasubire inyuma ngo kuko ari amasasu y'inkotanyi ngo ni ubushaza barasa. Iyo rero ushoye abantu ku rugamba bamwe batari n'abasirikare nubwo bari barize kurasa nta kuntu icyo gihe nta kuntu batari gupfa. abandi bapfuye kubera gufatwa bunyago kubavana hano mu mujyi wa Kigali ugashorera ukabwira abantu ngo miliyoni zirenga 2 niko numva imibare bayivuga bavuga bati tugende n'abariya nibaza bazabura abo bayobora mu gihugu. hari umunyamakuru muri iyi minsi mwaramwumvise wakoze uru rugendo interahamwe zakoze kuva guhaguruka hano mu mujyi wa Kigali cyangwa kuva mu Rwanda kuko yaturutse mu Rwanda agaca inzira ya Goma akazagenda akagera i Kinshasa witwa Patrick de Saint-Exupéry. muri iyi minsi yasohoye igitabo cyitwa Le Traversé. yerekanye ukuntu nubwo ayo makuru avugwa n'abantu bahakana bagapfobya jenoside yuko inkotanyi zakurikiye abahutu zikagenda zibica kugera za Kinshasa bitashobokaga, ahubwo ko bafashwe bugwate bakajya banabikingiza abasirikare ba Habyarimana bakomeje kugenda gutyo n'ubu bakiri muri za FDLR n'ahandi bakabagira agakingirizo kugira ngo bumve yuko bikingiriza abaturage kandi bagezeho bagenda bayo. ariko noneho hari indwara mu nkambi zo muri Zaire y'icyo gihe hateye korera, hateye macinya, abahutu barapfuye, si gitangaza kuvuga ko bapfuye. abambutse ayo mashyamba manini ya Kongo n'ubu ngubu nk'uwo munyamakuru aho yanyuze kugira ngo uhambuke uzaharangize ugenda n'amaguru, hamwe ari ibishanga ahandi ari iki udashobora no kubona imbere yawe ngo umenye inzira, abapfuyemo barapfuye. icyo gihe rero numva abahakana n'abapfobya jenoside bitwaza icyo kintu kidakwiye kuba urwitwazo, kuko aho abahutu bapfuye urebye bicishijwe na politike mbi y'abandi bahutu, kuko nibo bateguye jenoside, nibo bateguye uko guhunga, nibo babafashe bugwate mu Kongo igihe kirekire. kubashyingura abo batayishyinguye nta n'uwabibabujije, ariko nta n'uwabibabujije, aho bazi baguye bashatse babashyingura nabo nta n'impamvu yo kuvuga yuko hari uwababuza. hari icyo gikorwa cyateguwe hakagira abakibabuza. yego hari mugenzi wacu dukurikiye yanditse ubutumwa aribaza ikibazo kivuga ngo ubundi kugira ngo habe jenoside haba habaye iki nk'inkomoko yayo mu by'ukuri, mwamufasha mukamuha Honorable niba hari uburyo wamufasha kugira ngo yumve, kugira ngo abantu bageraho batekereza umugambi wo gukora jenoside aribaza ngo haba habaye nk'iki. urumva iriya jenoside yacu yatangiye kera, yatangiye ari amacakubiri, aho abazungu baziye bavuga bati hari bamwe baturutse ahandi baturuka aha, mbese bashyiramo binjizamo amacakubiri. ariko icyo gihe abantu ntibabyicaniraga, nubwo umwe bumvaga ko akumva ko ari akataraboneka n'undi akumva ko ari akataraboneka. nyuma aho bitangiriye rero, ariko icyo kwinjizamo ibyo by'uko abantu bose badaturuka hamwe, ndetse bakanyegeza bavuga ko abaje b'abatutsi baje gutegeka, kandi nk'aho babakuyeho wenda ngo bategekane n'abandi, ahubwo bafata bake muri bo barabakoresha. urumva abazungu nibo icyo kinjiramo gityo. aho kinjiye rero noneho politiki, abanyafurika bashatse kuvuga bati tubone ubwigenge, abandi bari barafatanyije nabo bamwe nibo bavuze bati ariko se nazo tukwiye kubona ubwigenge. bati nibi abazungu nibo bahindi bati bashaka, abandi bavuga ati ntimureba
bari barabaryamye na kera n'ubu muri nibo bayobora kandi bibigirwa ko abategekaga ari ababiligi nta nubwo ari bariya nakari Uganda bazavuga ngo ndibuka icyo gihe nigaga no muri Saint Andre hariya babazaga baravuga ngo twebwe icyo dushaka kwikiza ni ubukoloni bw'abatutsi abazungu bo tuzumvikana nabo nicyo kibazo bariya abahungu bambonye umutwe niganagana ntuzi mbonye umutwe shingiro usanga bavuga twiga muri Saint Andre hariya ariko nawe za meeting zabo kuko twazumvaga n'ibinyamakuru twabisomaga urumva rero bitangiye noneho ubwo abazungu n'abapadiri bafatanya na Parmehutu ibyo yigisha ibyo ngibyo kugira ngo rero ko abanyarwanda icyo gihe bari batarabyumva kandi icyaje no kugira nabi nuko iyi ntari yaje abantu benshi bari muri ntari barabahutu cyane mu baturage nibo bari muri iyi ntari no mu nzego z'ubuyobozi noneho buriya ni inzego z'ubuyobozi nazo ntabwo burya abenshi bari muri iyi ntari bari raderi abashefu bariya bose banuza kwanakweri bavuga Rwagasana muri iyi ntari uretse ba Rwagasana burya nabo baheretse banabakuraho banaritangiye burya abashefu banabakuriyeho uwo mwanya mu ngaro rero Rwagasana rwa Ngombwa n'abandi bake ariko abashefu banini binuza bari muri raderi rero yangagaye intari bikanga n'umwami icyo gihe banganaga na Rudahigwa nabumvaga barize muri groupe scolaire ndetse n'abazungu ugasanga bavuga yuko badakwiye gutegekwa n'uwo mwami utarize muri groupe scolaire urumva ariko bivuga ubwo rero byinjiramo Parmehutu noneho iziye ya macakubiri bayashyira muri politiki ubundi yararaho ari sociale noneho hajya muri politiki hajyaho na parti irengera iri macakubiri ivuga iti Gahutu ariko mu Gatutsi atashobora kumukuraho utyo byoroshye kandi areba ko amobiliza cyane niko gushaka noneho kugira gukoresha ingufu ariko sinabo bazikoraga igihe n'ababirigi bazikoraga registre yango uzasome n'igitabo cya registre ubwe yivugira ko yaje akareba periode akavuga ati ngomba gukorera abahutu bakayibanda tukarwanya bari runari kigiye banayitaga runari kuko bashobora kuvuga ko ari y'abatutsi kujyo gihe n'abayobozi benshi nta nubwo bari n'abatutsi byaje kugenda hanyuma nibwo byagiye bigenda hanyuma bumviye ko kuko n'iki gihe bakoranaga na raderi bari mu yakoranaga na raderi kandi raderi benshi barabatutsi ariko nyine aho bumviye politiki bayinjijemo Parmehutu yinjijemo ko ari Gahutu Gatutsi kwe gupfa ofite niko no kwica abatutsi baraderi bakoranaga nabo bari babugana ko n'abandi bose bandazaro bishwe na Kayibanda aribo bavuganaga bakoranaga mbere ariko kuko yaramaze kugira yarenze wa murongo hagati y'intare na Parmehutu aya Gahutu kontro Gatutsi noneho biratangira n'abahutu bari muri intare bari baraho ngaho bamubona ndibuka ko wacu nagiye kubibaza ku ntuza yaza yari intare bati wowe bagasenya inzu ndavuga hari iwacu bo mu Buganda bakaza bagasenya inzu z'abatutsi we ntibamusenyere bakamubwira bakaza kumutwara bati ntitwagusenye kuko uri umuntu ariko kuko wabaye runari uraryama tukubita iboko 8 nurangiza uratanga ikiru turi mu buce akubwo bana batinyaga guhunga koko akabyemera bakakubita bya biboko 8 akaba mukacikiri ari ufite inka bakamwaka inka bakajya kuzirya nta kundi n'ibindi niko byagenda bagenda baza buriya nka ntuza buriya nka uyu watangaga amakuru uriya ntuza nini uyu twaba dutegwa wari muri Eritrea Kantano se yari mu makuru bayinari muri ntuza hariya ku Mayaga aza no guhungira ntuza bambe ntabwo yahunze
babandi batwaraga i Nyamata mu Bugesera. Aza kugaruka rero kuko Umuhutu we yazaga akemera bya biboko, akemera ibihano, noneho akubitwa yagiye muri yagiye aho hantu. Urugero nagwaga kuri Katana bafata nka nuza nka sebukwe wa Habyarimana Sebakana yari mukuru wa Enari muri teritwari ya Gisenyi, niwe wari umukuru wayo. Urumva rero nawe gusigara nawe bamukoreye ibyo ngibyo, ariko nyuma aza no gukomera n'abandi niko byari bimeze. Ubwo rero yinjira muri politiki, none iyo imaze kwinjira muri politiki y'amacakubiri bareba ko harimo guhangana, hazamo rero no kugira ngo bagende bica. Kuko icyo gihe Kayibanda yabanje kugira igitekerezo ati uwagira ibihugu bibiri akaba igihugu cy'Abatutsi n'icy'Abahutu, ariko baza niko burya kujyana no mu Bugesera na za Rukumbere nubwo babaga ari mashyamba kugende bazagende bapfa. Ariko rero baza kukivaho bati nimubirukane. Ndibuka igihe cya mbere kigenda hari nubwo n'abaparakomanda bakubitaga mu modoka babageza kuri frontiere bakanaga aho ngaho mbere, ariko kugira ngo bagende bavemo bahave aho ngaho babirukane. Ubu bitangira noneho no kwica usigaye bakamwica. Urumva byatangiye biri muri politike, bitangiye noneho ari ugufata position kugira ngo kuko Parimutu icyo yari nta bayikurikira yari faible. Basanga rero barujise icyo bakoraga bati nimwirukane bari Abatutsi ku ngufu, abandi mubazane nibwo muzashobora kuba mwategeka, nibwo gutangira kwica. Bica batyo muri za 60. Ariko buriya Parimutu ari cyakoze kinini cyane muri 64 guhera muri za 64 n'ibindi. Hari n'abajya bavuga ngo burya ngo batraduje Manikansa, Yesu niba mbaga bayitraduje atayitraduje, ariko bitekerezo byo kwahiterera nibwo babishyize mu bikorwa. Byari byo kuvuga ko kwigisha umwana akiri agahinja, umwana akazagenda agera no muri university. Babitanye muri 64. Aho nigeze kubaza hari banuza nk'abantu ba Safari bazaga ko byinjiyemo biti. Duka ko Safari bambwiraga bati buriya nyuma ya 64 na 65 ba milita baba Parimutu baragiraga bari barabwiye ngo yatangire kwinjiza abana bakiri batoya mu Rwanda. Uzi ko kurya nta matara yahabaga mu Rwanda, nta matara twagiraga n'ubutadowa bwari butaraza, mwacanaga mu kare. Noneho baba barimo barya mwariraga ku nkoko hamwe abo bana. Umuntu uwo milita baba Parimutu muri izo famiye bagakuramo ibyo kurya bakabitwara. Babitwara abana bareba bakoramo babibura batari kubigiye bati ni abanyagwa za nyandagazi z'Abatutsi nizo zabitwaye kugira ngo binjije urwo rwagara. Ninjoro baryama bose bana baryama bakabakura. Buriya mu Rwanda harakonje cyane, bakabukura biri igiti abana bakagira imbeho bakashakisha bati ni wa Mututsi wari wabitwaye babishyirizamo abana. Nibyo rero no kugera muri uzarebe muri mwaka w'ubusa bakabigisha by'Abatutsi mu wambere n'iki. Erega ntibizagutangaze abo ngabo nibo baje kuvamo babayaragwiza, baje kuvamo babayaragwiza, baje kuvamo bari abandi za raderi n'iki niba abo ngabo. Abo muri 73 buriya 73 nta bakuru bigeze birukana Abatutsi, nta mashuri za secondaire na university. Niba abandi biza ahandi bize kwishyiga biga no muri primaire itangira, ariko izo methodology ntizakoreshejwe nazi. Hariho n'abirwa bavuga ngo se igitabo cya Manikansa cyaratraduye cyane cyataduye, sinagomba ngo ubuya ngo cyaratraduye, ariko bitekerezo birimo icyo byashyize mu bikorwa. Nibyo rero ibyo byinjiramo urwangano rwinjiramo, haboneka akantu gatoya Umututsi agapfa. N'Umututsi gupfa rero washobora kwica Umututsi mugira icyuba, wakwibira inkoko y'umuntu ugafungwa. Umututsi yagiye hasi. Abo rero nibo byakuze bityo. Noneho uko bigenda bikora
noneho haje kugira ngo baprepare jenoside ruranya. Nibyo bya bindi abo bantu bari babifite mu mutwe babisanganywe, noneho hasigaye rero technicians no kubishyira muri za strategy za tactique birabo, ku buryo byabaye sara. Baragenda barusha kwa Hitler aribo bari baragize ku none. Ariko se uzarebe nko mu Rwanda ntabwo twavuga tuti nyamuneka abanyarwanda mutangire mugire bariyeri ku munsi umwe no ku isaha imwe, bishobora kugufata amezi 6 batarabifata. Ariko mutekereze ko byabaye ide yamaze byo kubya bariyeri hose zarabaye hose mu Rwanda. Urumva iyo mobilisation aho mpise nibaza uriko urumva iyo mobilisation yego igera aho ngaho sinzi ubwo ashobora kuba yasohotse yajya kujya atya aregurutse ajya abona za bariyeri ziri hirya no hose. turagiye tugana no ku musozo w'ikiganiro cyacu mu kanya, ariko twavuga ngo ubwo nagira musobanurire uwo mwana uko byagenze. Ariko iyo reka nkongere ikintu kimwe, nta mpamvu n'imwe yasobanura impamvu bakwiye kuba jenoside, kuko uwakibajije niba na mutoya yumve ko ubundi nta kuyijustifia ntibishoboka. we yibazaga nk'inkomoko by'umwihariko inkomoko ni urwango kabije wangisha rwo kwanga undi muntu kubera ko mudahuje icyo ari cyo cyose, ubwoko, idini cyangwa ikindi, kandi urwo rwago rukigishwa igihe kirekire. Wenda nkongereho urwo rwango ni n'urwango rujya kure, kuko wasangaga wenda nka Simbrudari ari inshuti ya kanaka basangira barahanye n'inka n'ibindi, ariko urwa jenoside akaza akabuza kumwica. Kurumva ko rwa rwango rurengana rwa rukundo urwo kubana kumara abantu rero ubwoba niho haje kubahindura ibikoko, bamwe bakitwa inzoka, n'abayahudi burya babahinduye amazina y'ibikoko, iminyorogoto iki, uburyo abantu bashira ubwoba bakumva ko kwica iminyorogoto cyangwa kwica inzoka ntacyo bitwaye. Aha rero jenoside igeze igihe irahagaze, ariko hasigaye uruhuri rw'ibibazo. Wenda mbere yuko twumva Honorable Tito, hari ibibazo byasigaye Todori nk'uwari urokotse, warebaga Kigali yari yubatse ituye abantu bisanzwe, hari ishusho yasigaye, uruhuri rw'ibibazo by'umwihariko ku barokotse. Ntabwo byari kubura. Hari ikintu gikomeye cyane cya mbere, kubura abantu, kubura abana, kubura umugabo, kubura urokotse. Cya mbere bibazaga impamvu kuki wowe urokotse, hakaba ndetse no kwicuza icyatumye urokoka. Ibyo byagiye biba, ari nabyo byakomeje n'uyu munsi nyuma y'imyaka hafi 27 ugisanga hari abantu bafite ihungabana. Habaye uruhuri rw'ibibazo mu mitekerereze, mu kwibaza, haba n'uruhuri rw'ibibazo mu mibereho. Urasenyewe, ushobora gusubira iwanyu, kugeza uyu munsi hari abantu batarashobora gutinyuka kongera kujya gutura mu matongo y'aho bari bari. Ariko cyane cyane igikomeye ni icyo ngicyo cyo kwiheba. Amahirwe rero ni uko hajeho leta ihangana nanone n'ibyo bibazo, gushyiraho gahunda yo kubakira abarokotse, gufasha abana b'imfubyi kongera gusubira mu buzima, kwiga. Uyu munsi imiryango y'abaharanira inyungu z'abacitse ku icumu uhereye kuribuka kugeza ku miryango y'urubyiruko ARG, GARG, mujya mwumva ubuhamya bwabo, kwishimira noneho kubaho. Ariko tuvuge nk'iyo haza kubaho leta yindi itari yumva ibyo bibazo, benshi bari no kwiyahura hari. Ibyo bibazo rero ni ibibazo byerekeranye no mu mutwe n'imitekerereze n'imibereho n'ubutabera, kuko hari n'abanyazwe ibyabo n'uyu munsi batarabibona, byagiye bitangwa mu buryo butandukanye. Jenoside igira ingaruka nyinshi no mu gihe kirekire, tugereranije n'ibyo twavuga by'jenoside zabaye hano nk'iyo y'abayahudi, n'abakomoka ku barokotse nabo usanga bafite iyo ntimba n'ako gahinda ko kwibaza. Nk'abana ubwo bakavuga ati kuki ntagira kwa sogokuru, kuki
ntagira kwa nyogokuru. Abana benshi b'abakobwa bavuga bati narokotse ariko simbona unshyingira. Iyo hatabaho guhumurizwa n'izo gahunda zashyizweho na leta no guhumurizwa n'abandi bishyize hamwe abo barokotse, imiryango y'abana nko muri za herije, ukamubera se, ukamubera nyina, ukamubaza amanota, niba yiga akabyara ukamuhemba, nibyo bituma abantu bagishinga. Ariko ubundi ibibazo byo byari byinshi cyane. Ibibazo byari byinshi kandi n'ubu ngira ngo bigihari mu gihe u Rwanda ndetse n'isi yose muri rusange bitegura kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. N'ubundi ngira ngo muri ibi bihe usanga hari ibibazo byinshi bigaruka abantu baba bavuga bigihari bitarakemuka, nk'uko bivuze ni inzira ndende kugira ngo ni imyaka myinshi n'uruhererekane rw'abantu kugira ngo jenoside nk'iyo ngo uvuge ngo isize ingaruka zirangiye. Ariko nsubiye kwa Honorable Tito, FPR ifashe ubutegetsi bufite kamvuga ngo bufite imisozi yuzuye abapfuye, bufite impunzi ibihumbi byahunze, bufite bya bindi byose bisanzwe bivugwa cyangwa byagaragaye. Ubu butegetsi mu by'ukuri bwarihe imbaraga zakomokaga ku kinoneho cyo kwibaza umusozi utagira abantu. Ba Theodore muvuga muti dusanze bakuru, nawe arimo aribaza ati kuki igihe nsigaye, nawe arashaka ikimwica kidahari. Mu by'ukuri ubu butegetsi bwari bumeze bute, tunareba ishusho yo kugeza uyu munsi aho abantu navuga ngo barimo babasha no kubiganira? Urumva igihugu ngira ngo Theodore yaranabivuze, cyari muri kawo. Urumva nawe ntibari bariho, ariko urumva umuntu nk'ubu arasigaye, abe bose barapfuye, abo yajyaga amenya iruhande rwe barapfuye. Wenda ubonetse wari uturanye nabo azi ko ari mu bamwiciye, abantu yaganiraga nabo bose barapfuye. Uzi ko agira utya ukabona noneho abo ubonana ni abandi bashya utazi. Ahantu wabaye ufite umuryango wawe, mufite amacuti yanyu, none mufite n'andi macuti yo hirya, bose ukumva ugize icyo nawe uhari. Rwose ni ikibazo kinini twagize. Ariko rero byo na ekonomi ko yari imeze yarishwanagutse, amafaranga barayatwaye, ibintu barabite. Ariko ibinini bene ubundi ndivugira nk'umunyapolitike, Theodore aze kumva ariko nawe n'umunyapolitike. Natwe tuba tumaze igihe twigisha ko tutaza tukubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Noneho dusanze ubundi twajya kuvuga tuti turahera kuri aya macakubiri, twajya tugira za analize ko tuzagenda tubikora n'ibindi bintu. Noneho hahandi tugeze icyobo cyacu, jenoside iraje, cya cyobo cy'amacakubiri kigiye hasi cyane, iragicukuye cyane. Kare bati niho rero bazaga se tuzahera tubaka ko ariyo ntego yacu ya mbere. Icyo ni kimwe. N'ibindi rero ibyo bya ekonomi byo biraza, kuko aho abantu bari biraza. Ariko icyo nicyo kinini, niyo cyatumye rero duhamagara n'abantu, nyamuneka muze tuyoborane n'amashyaka n'andi ubumwe, kugira ngo hajyeho leta y'ubumwe, iyo abantu baganire n'ibitekerezo bigende biza. Ariko ibintu byose byari rwose hasi. Ndetse n'icyo twari dufite intego ya mbere ko tuzashyira mu Rwanda cyari kimaze, bari bamaze kugishwanyaguza. Tugomba noneho kubaka duhereye hasi hariya. Urumva rero twabutse turakora hamwe n'Abanyarwanda n'abandi buriya, kuko uko twageraga ku muresikape wabonye atapfuye akagufata akarira, yarangiza utari kuhaguruka tubake iki gihugu rwose, haguruka. Barahaguruka. Buriya niba hari abantu bagize imbaraga cyane n'abaresikape bagize, wari uzi ko ubagezemo bapfuye bashize n'ine, ukavuga uti tira nurangiza, ariko iki gihugu tugomba kucyubaka kandi nta wundi ni wowe. Barahaguruka ibintu tugatangira turabyubaka. Buriya
ibindi byagiye bikurikiraho. Buriya ku isi yose ndetse ugende mu ingero fata za Eritrea n'abandi, impunzi zabo ziracyari hanze za Sudani n'ahandi ntabwo barazitwara, bateze ko ntizazitwara. Twebwe icyo gihe twaje ko ducyura impunzi za kera, turongera ducyura impunzi zabo zirataha, kandi nta ibindi dukoresheje impunzi zacu kwibikora. Noneho kugira ngo igihugu gitangire cyubakwe, kuko abo bana b'u Rwanda baze dufatanye twubake iki gihugu. Ntabwo cyajya kubakwa n'igice kimwe gusa, hagomba kubakwa n'abantu bose, n'abanyarwanda bose, kugira ngo twubake igihugu icy'abantu bose. N'abariya b'interahamwe bishe nabo ni icyabo, barahanwe, ariko umwana abyara cyangwa nawe yakwicuza akaba umunyarwanda akajya mu gihugu cye. Umwana yabyaye akaba ari umunyarwanda mu gihugu, n'umwuzukuru we n'undi nk'ubu ngubu. Urumva rero ni iyo ubundi wibutse turajya ndibuka njyewe ngeze Kigali yavuyemo ndi muri hariya ahanga Kicukiro, hari ikintu cyari gihari ngira ngo ni nka koperative cyari gihari, nibagiye amazina yacyo, niho narindi. Kubera ko imbunda zari zisanzwe zivuga zigikomeza zivuga, nta nubwo namenye ko banahunga. Ahubwo nagiye kumva numva ndatelefona abandi batari ko kutatubwiye ku cyombo ko Kigali yavuyemo kandi uri muri Kigali uko yafashwe. Kuko ubu n'imbunda zari zivuga, twari tumenyereye amasasu agenda avuga muri Kigali, nyine warayamenyereye ugenda ku ntuza. Ariko nibuka ko ngiye ngera mu mujyi, wareba abantu bava muri plafond, ubwo nagize nyamura n'abantu bari bakuye muri ambasade ya Tanzania. Ambasade ya Tanzania abandi kubafasha arimo iragenda, basigaramo kuko bakikijwe, ntibajya babona uko bajya gushaka two kurya hirya no hino. Sakara ari abantu wabireba ukumva aba abantu bazakira. Ibyo nakubwiraga, nyuma y'amezi nka 6 abantu usanga barabaye abantu usanga barahagurutse barakora. Buriya nuza igihugu rwose cyari muri cyangwa perezida wa Repubulika n'uburyo uvuga ko twari twarageze hasi yo hasi. Ugera hasi hari haracukutse hajya hasi yaho rwose. Kubizamura rero byashakaga izo mbaraga, ariko izo mbaraga za RPF zari zihagije, zagombaga n'iz'abanyarwanda bose baraho. Ni uko kumubiriza abari batarakorewe jenoside, bari mu maparti, kubazana abakorewe jenoside, kubahumuriza, kuba ariko ni mwebwe nimuhaguruke, ubu ni mwe mukwiye kureba, ni mwe byinshi bireba, kuko kugira ngo twubake igihugu mutazongera gupfamo kuriya. Baranabyumva rwose, basimbuye dore abagabo. Nakubeshya nta nubwo yamaze kabiri, cyetse niba yaraha mu kagari mu rugo, ariko handi wasaga dukorana n'ibitekerezo byinshi, ariko wenda yageraga mu rugo agahaha mu gasimbi. Y'umuntu yiherereye barakora rwose, abantu barakora birazamuka. Ariko ubu igihugu nta iki gihugu nyuma ya jenoside ubwo nta kintu wagerana nacyo ku isi. Mbese icyashwanya burya bajya bavuga ngo n'Ubudage hari aho bagiye barasa, bari ahantu imijyi igashwanyagurika n'ibindi, ariko wasangaga harimo abantu bahagaze bameze neza, b'Abadage bafite traumatisme ahubwo ifitwe n'Abayahudi bagiye basaguka, ariko Abadage batarabikoze. Mu Rwanda twari imaje yacyo birababaje kuba uko wabonaga imaje yabyo, yabona arinzi gushushanya nabishushanya gufotora, kugira nabone abazi gufotora ukamenya kubifotora byose, kugira ngo bizane nabyo muzabifotore byose. Imaje ba mu mutwe, ngira ngo ubu bafata abasimbuye akareba uko ari nk'Imana ikagenda mujyamo ngo bishushanye nibyo byazamo. Ariko imaje y'u Rwanda yari
yari iteye ubwoba. Yego. Muri icyo gihe. Uti yari iteye ubwoba, ababyumva babibonye ndetse n'ababitekereza nk'uko umuntu abyumva, agasoma ibitabo ndetse n'amateka, ni igisobanuro cyo kugira ubwoba koko. Wenda tuganye ku musozo, Theodore, hari abana, hari abasore, hari abarokotse muri rusange mu gihe isi n'u Rwanda byitegura kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi ndetse no kubaka imitima n'imbaraga z'aba barokotse n'abanyarwanda muri rusange, hari icyo wababwira? Icyo nababwira kandi n'imvugo tumaranye imyaka myinshi, ni ugukomeza gutwaza kigabo, ni ukutiheba, no kumva yuko imbaraga zacu zikenewe kugira ngo twubake u Rwanda nk'uko Honorable Tito yabivugaga. Twagize amahirwe yo kubona izindi nyigisho zihumuriza nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, tujya muri za politike z'ubumwe n'ubwiyunge. Izo ni ingamba zashyizweho na leta y'ubumwe bw'abanyarwanda, komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, kuvuga ikikuri ku mutima, kuvugisha ukuri, ariko no kurwanira kubaho, kuko nta yindi jenoside izaba. Mu mateka y'isi ntaho jenoside yabaye kabiri. Niyo mpamvu rero ubu nta guhera mu gahinda, amagambo twakunze kuyavuga igihe kinini cyane, guheranwa n'agahinda ni bibi, birakwica kurusha kubaka. Ariko kandi dufite ingero nziza kuko z'abashoboye kugera ku bintu bifatika, cyane cyane mu urubyiruko ndanarushima cyane, urubyiruko rwarokotse jenoside, babaye bakuru imburagihe, ariko bakora n'ibintu by'igitangaza. Ubu rero noneho ni igihe cyo kurushaho izo mbaraga, tutirengagije yuko ari n'igihe cyo gumya guhangana n'abahakana n'abapfobya jenoside, kuko abafite ibyo bitekerezo baracyariho, turabona hirya no hino. Bizanamara igihe kirekire, kuko ntabwo ibyo bitekerezo biva mu bantu. Umwanya byafashe mu kugira ngo urwo rwango twavugaga rw'indengakamere rwo ruza kuvamo jenoside rwigishwe, rucengere mu bantu batoya, mu rubyiruko, igihe byafashe nacyo bifata kugira ngo babandi bakoze jenoside baba barafashe n'ibintu byo kugumya kuyihakana no kwipfobya. Ibyo ntabwo byaduca intege. Twemeye kubaho no kubana n'abanyarwanda no kuba ndi umunyarwanda. Ni gahunda nziza inatuma abavuka uyu munsi bagira icyizere cyo kuzaba mu gihugu cyiza, kandi intambwe yatewe ibanywa n'amahanga yose biragaragara. Akoze cyane Honorable, nawe tugana ku musozo, ni icyo ubwira abajene barimo bajya muri politiki, bajya mu mashyaka, nk'uko waduhaye ishusho ko abanyapolitiki aribo basa nk'aho bubaka, mu by'ukuri bubatse kugeza ubwo jenoside ikorewe Abatutsi ku rwego yagezeho. Icyo ubwira abarimo kujya mu mitwe ya politiki, abashinga imitwe ya politiki, abayirimo, nk'ubutumwa bw'ingenzi mu by'ukuri kugira ngo bakore politiki ishingiye ku mahoro? Icya mbere nabwira abajene nyine ni uko kugira ngo bajye no muri politiki. Politiki si ikintu kibi, politiki ahubwo ni gutunganya sosiyete, umuryango w'abantu, ukawutunganya ugatuma ukora neza. Kandi politiki si ukuvuga ngo uri umudepite, uri minisitiri n'ibindi. Naho uri, iyo wakoze umurimo wawe neza, ugakunda igihugu cyawe kugira ngo gitere imbere, buryo gukora politiki aho buri icyo wabukora cyose. Urubyiruko rwacu rero rufite Imana, rugira Imana kuko rufite leta ibumva, si kimwe na leta zindi, ibumva yumva urubyiruko, kandi izi yuko urubyiruko ari rwo iki gihugu ari icyazo ejo. Kandi reka ibimenye ni uko urwo rubyiruko nirwo rwahagurutse rubohora iki gihugu, ndetse rutangira no kujya muri leta. Bo bafite politiki, barabizi. Icyo gituma rero nk'urwo rubyiruko, ubumwe bwacu ari ingenzi bw'abanyarwanda, kuko kuri iki gihugu tugomba kugira ubwo bumwe. Urubyiruko rero rufitiye nuko iyo leta iba izi ko akamaro kabo ni nako kubigisha neza, niko kubavuza kugira ngo babeho neza, bamere neza, ariko nako no kubakira no mu nzego kugira ngo batangire bafate ibyemezo hamwe n'abandi. Inzego zifata ibyemezo kujya guhera ku isibo
kuzamuka ukagera no mu nteko no muri za minisiteri kugira ngo uretse ko binjira muri ibyo bitekerezo babikora muri za asosiyasiyo zabo, ariko leta irabafasha, yashyizeho politiki ituma binjira naho hafatirwa ibyemezo guhera hasi kugera hejuru. Ubwo rero urubyiruko ibyo ari byo umuntu ababwira nta jenoside izongera kuba, ibyo ari byo byose urubyiruko ntiruzabyemera, kandi ntawe irava kabiri nyine nk'uko Simurudari yarabivuze, kuko baba bazi ibibi byayo, yewe n'abayikoze bageraho bakamenya. Urumva rero nibahagurukire rero iriya ni intambara muri za media bashingiye intambara n'abariya ntibabarusha kujya muri za media bagiyeyo, ariko bo bagiyeyo bavuga ibyiza u Rwanda rufite, ntabwo bazirirwa uko uriya batutse perezida, yatutse ingingo uvuge ngo yawe mutuka, ahubwo bavuga ibyo perezida yakoze byiza, ibyo iyi leta yakoze byiza. Noneho burya n'abariya bari muri za social media baba babwira abo hanze batabyumva, ubwo babahe information abo hanze, none bajya soma hariya basome n'ibyo byindi bazajya biboneramo, niko barwanya ibone nakituma kagira ngo nagenda mvuze uko barwanya izo propaganda ziri hanze. Urakoze cyane. Inshuti bakunzi mudukurikiye mu kiganiro Meet the Press, tuganiye ku musozo wacyo. Reka dushimire abatumirwa bacu, reka dushimire Theodore Simurudari wabanye natwe muri kiganiro. Mwakoze ku mwanya. Mwakoze namwe kudutumira. Mwakoze cyane. Reka dushimire Honorable Tito Rutaremara wabanye natwe muri kiganiro mu masaha nakuze cyane. Mwakoze Honorable. Mwakoze. Reka inshuti bakunzi rero mwabanye natwe muri kiganiro, mbashimire mwe mwatanze ibitekerezo mu buryo bwari bwo bwose, kandi nizere ko mukomeje kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID, kuko iracyari icyorezo kugeza ubu. Haba wakingiwe n'utarabona urukingo, dutegereza amabwiriza y'inzego z'ubuzima, kandi ntekereza ko igihugu gutera imbere gishingiye ku buzima abaturage dufite. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza, Imana ibarinde.